turabasuhuje kandi tubaye ikaze kuri gakondo yacu Rwanda Channel aho dutwika ikinyoma kugira ngo nitumurikirwa n'ukuri tugere kumwe n'amahoro twifuza muri gakondo yacu. Njibasuhuza ndi Marie. Wowe ugeze aha ngaha bwa mbere ndagushishikariza gukanda subscribe cyangwa sabone bitewe n'ururimi ukoresha mu yandi magambo no kwiyandikisha kugira ngo tuzajya dushyiraho ibiganiro ujye uhita ubimenya kandi natwe bidutere courage. Uyu munsi rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Senkiga ari ngira ngo nawe abasuhuze. Murakoze ndabasuhuje abadukurikiye hano kuri gakondo yacu nkaba nkuko mumaze kubimenyera nitwa ari Senkiga. Nkaba nje ngo tugirane ibiganiro n'umutumirwa twabatumiriye hano kugira ngo atuganirize byimbitse tunagira ngo nsabe rero mugenzi wanjye dufatanyije iki kiganiro kugira ngo amwakire amubaze n'ibibazo twateguye kumubaza ku bijyanye n'ukuri no kugira ngo turusheho gusobanukirwa ibintu bimwe bigiye bisa nk'ibidasobanutse ku bijyanye na la mapping report ndetse n'ibindi bintu turagenda tuganiraho muri rusange bisa nabyo. Murakoze reka nakire mugenzi wanjye me akomeze amubaza ku bibazo twateguye. Murakoze. Urakoze yari, urakoze kandi nawe kwemera kubana natwe. Umutumirwa wacu rero ni Patrick Habamenshi, akaba ari impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu kandi akaba azi byinshi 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 ku bibera mu karere k'ibiyaga bigari. Nkaba nizera neza ko inkangara yatuzaniye arayipfundura twese tukanywaho tukaryaho tukizihirwa. Reka ne kumuvuga cyane kandi ahibereye, reka muhe ijambo nawe abibwire ubundi turakomeza ikiganiro. Murakoze Patrick, ikaze nanone, karibu turakwakiriye. Murakoze Eme, namwe murakoze Ali kuba mwarantumiye muri iki kiganiro kuri channel gakondo yacu. Byarashimishije kubona ubutumire bwanyu. Nitwa Patrick Habamenshi, usibye no kuba naravukiye mu Rwanda ngenda nkurikira cyane ibibera iwacu nk'uko mwagiye mubivuga. Nkaba mba muri Canada, mfite na gahunda yitwa Gira Ubwira, aho nkangurira Abanyarwanda kuvuga amateka yabo. Akaba ari nayo mpamvu nkunda gukurikirana ibi bijyanye n'iwacu, kuko hari amateka menshi cyane atari yamenyekana akeneye kugera ahagaragara. Murakoze. Urakoze cyane. Nibyo ni ukujya tugira uwo tubwira. Rero n'ubu ngubu nyine turaje tugira abo tubwira, tunumve banatwumve, niko bimeze. Rero nihuse cyane ndagira ngo nkubaze ikibazo cya mbere. Mu minsi yashize nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yagize urugendo mu Bufaransa, abantu benshi twatunguwe no kumva avugira kuri France 24 na RFI ko nta bwicanyi bwabereye muri Congo. Ibyo bintu byatunguye abantu benshi mu gihe hasohotse amaraporo nka mapping report igaragaza ubwicanyi bwahakorewe n'ubu ndetse bukabukiyakorerwa. Abantu benshi bagiye barokoka ubwo bwicanyi, abandi barahunga. Mbese habayeho kubihakana ku manywa y'ihangu byatunguye abantu benshi. Kandi ikindi ni uko nawe ubwe mu yandi madiskuri yagiye akora mu bindi bihe yagiye yiyemerera ko abasirikare b'u Rwanda bagiye muri Congo n'abandi bayobozi batandukanye b'igihugu bagiye babyemera badaca ku ruhande. Umuntu akaba yibaza ese mwe nk'umuntu nk'abantu mubisobanukiwe mwabibonye gute? Ese ubundi wa mugani yo mapping report yarabeshyaga? Ubundi ni iki ibyayo? Ni ibiki? Kuki yabayeho? Twese tukemera ko yakozwe n'impuguke zawo, ni nyamara uyu munsi bigahakanwa ku mugaragaro nk'aho abo bantu bayikoze babeshye bataye igihe. Kandi nsuka raporo nini cyane ya page zirenze 500. Mugira ikintu mubitubwiraho. Murakoze. Murakoze Eme. Yego, iriya cya kiganiro Perezida Kagame yagiriye kuri France 24 cya gisubizo yatanze cyatangaje abantu benshi cyane. Kandi si nawe wa mbere, na n'umwaka ushize muri uka ko Kabarebe nawe yavuze ibisa nabyo akanishongora cyane ngo nibo twaricanye, imirambo iri hehe, nimutwereke imirambo. Donc ibyo biradutangaza kuko kuri twe nta no gushidikanya ko ibyo byaha byabayeho. Ariko buri gihe wumvise umuntu bihakana uratangara. Ikiba gitangaje ni igisubizo, ariko iyo utekereje neza
utanze icyo gisubizo ntago byagombye kudutangaza kuko abo bose babihakana abo bayobozi bakuru nibo bakekwa ba mbere kuba barakoze ibyo byaha rero ntago twagombye gutangara ko baza ku maradiyo n'amateleviziyo bakabihakana n'ubundi ntago baza kwishinja ariko ako kazi kakozwe ka mapping report na kazi kakozwe neza cyane na kazi kubahwa ku isi yose ndarekanye babwire mu magambo make kugira ngo twese twibukiranye icyo iyo mapping report icyari cyo noneho twibaze se ko ibi byaha byanditse muri mapping report nta byigeze bibaho ubwo iyo mapping report ni raporo yakozwe n'ishami rya by'umuryango w'utabera ushinzwe ikiremwa muntu au commissariat des droits de l'homme des Nations Unies aux droits de l'homme bakoreye Geneve sasa rero muri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu hari iriya ziyangabo z'umuryango w'utabera zakoreraga Congo icyo gihe bitwaga MONUC ubasigaye bitwa MONUSCO MONUC mu bihumbi bibiri na gatanu babonye fausse commune babonye ahantu batabye imirambo myinshi cyane bibatera kwibaza ese iyi mirambo aba bantu bishwe mu buhe buryo ni mbega bibaza byinshi batanze iyo raporo ku babakuriye umusekretari general wa Nations Unies asanga bidahagije kujya kugenzura ibyo aho hantu habonetse iyo mirambo muri North Kivu ahubwo ibyiza ni ukureba nibo nta bundi bwicanyi bwabaye I Congo mu myaka yabanjirije aho baboneye iyo mirambo ubwo bafata icyemezo secretary general munyabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye afata icyo cyemezo yuko bakwiye kugenda bagakora iperereza noneho mu cyemezo secretary general wa Nations Unies yafashe n'ukuri gusubira inyuma kuva muri 1993 kuzageza mu 2023 no impamvu bafasha iyo matariki nuko ubwicanyi bushingiye ku moko hari ubwicanyi bushingiye ku moko bwabaye muri 1993 ahitwa Ntoto ubwo ni uturere tw'i Congo ariko ubwo bwicanyi bwanditse mu mateka nka ni mu bwicanyi bunini bwabaye I Congo muri icyo gihe bisa naho ari bwo ubwicanyi bwinshi bwagiye butangira kuva muri 1993 noneho mu kwezi kwa gatandatu mu 2023 ni igihe abanyekongo barangije inzibacyuho yabo batangiye inzibacyuho nibwo president Kabila yemejwe akaba hajyaho guverinoma aho yari akikijwe n'aba vice president bane baturutse mu mitwe inyuranye bahanganaga muri mu ntambara z'i Congo ubwo rero icyo Nations Unies yarebye isanga icyo gihe ari igihe cyabayemo ubwicanyi bwinshi mbere y'uko binjira muri iyo nzibacyuho si cyo gihe cyonyine habayemo ubwicanyi ariko bavuze ngo muri iki gihe bari gukora iyi raporo reka barebe iyo myaka by'umwihariko ubwo rero bashyiraho komisiyo irimo inzobere mu by'amategeko n'inzobere mu by'uburenganzira bw'ikiremwa muntu abantu 20 barenga ba iyo komisiyo iraza ikorana n'abanyekongo b'inzobere nanone n'abandi banyafrika no muri abo 20 harimo n'abanyafrika noneho bakora bashyizeho iyo komisiyo babanza babyumvikanaho na Perezida Kabila Joseph Kabila Perezida Kabila yarabyemeye iyi raporo ntabwo ari raporo yakoze bwihishwa iri iperereza bye Perezida Kabila ubwe yarabyemeye iyo komisiyo iraza noneho ikora ubushakashatsi mu ntara zose z'i Congo bareba igihugu cyose ubushakashatsi bwagiye muri iyi raporo bwatangiye mu kwezi kwa cumi mu 2008 bigeza mu kwezi kwa kane mu 2009 ubwo baragenda mu kazi bari bakoze bagiye bahura n'abatangabuhamya
abantu barokotse ubwo bwicanyi bahura nabo harimo n'abanyarwanda ariko harimo n'abanyekongo benshi bagenda bahura n'abandi bashaka kuba bari bafite amakuru y'ukuri ubwo bwicanyi nka za kiliziya amashuri n'izindi associations zijyanye zireba uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse babonanye n'abategetsi ba Congo n'abadiplomate b'abanyamahanga baragenda bakora iryo perereza rero mapping ubundi utubishyize mu gifaransa ni nka cartographie no kureba ahantu ukarebera kuri territoire y'igihugu cyangwa territoire runaka singombwa ko bireba igihugu cyose ahantu hakekwaho ko habaye ubwicanyi no gufata iyo territoire maze ukagenda ukakora iperereza ukareba uduce twose tw'iyo territoire ukareba ukavugana n'abatangabuhamya ukareba n'ibindi bimenyetso bihari nk'izo force commune n'ibiki noneho ukakora iraporo raporo ubwayo ntago ari raporo igaragaza ikarita gusa ahubwo ni ukugaragaza ibyabereye muri iyo territoire muri Congo kubera ko intambara z'i Congo zabaye mu gihugu cyose biyemeje ko iyi mapping report igomba kureba uturere twose tw'igihugu ubwo rero ako kazi karakorwa bakora iryo perereza noneho bakora iyo raporo ya mapping iyo raporo yasohotse mu kwezi kwa cumi yasohotse ku mugaragaro mu kwezi kwa cumi kw'ibihumbi bibiri na cumi uhashize imyaka icumi umwaka ushize twujuje imyaka icumi ya mapping report ese babonye iki abo bakoze iryo perereza mu gukora iryo perereza ntago muri iyi mapping report harimo ibyaha byose byabereye Congo muri iyo myaka nababwiye nabo bagiye bakora priorite bakareba ubukanya bw'ibibazo by'ubwo bwicanyi bwabaye noneho bageraho kandi bakanareba ko hari ibimenyetso bifatika bakareba ko hari abatangabuhamya bakanareba ko abakekwaho ko bakoze ubwo bwicanyi nabo bazwi ko abo batangabuhamya babasha kubabwira ngo byakozwe n'uwitwa gutya n'uwitwa gutya ubwo bagera ku mahano 617 incident reka nanone nsobanure gato icyo iyo bavuga incident muri mapping report incident amahano abakubiyemo ibyaha byinshi abakubiyemo ibyaha byinshi byabereye mu gihe kimwe tuvuge mu gihe kimwe hashobora kuba harabaye gufata abagore ku ngufu hashobora kuba harabayemo kwica impunzi hashobora kuba harabayemo kwica abanyekongo byose bikaba mu gihe kimwe ubwo iyo ni incident imwe ibereye ahantu hamwe ariko hakabamo ibyaha binyuranye mu rwego rw'amategeko ubwo iyo tuvuga ko muri mapping report hari amahano incident 617 ntitukibeshye ngo twibwire ko ari ibyaha 600 gusa ibyaha bisumbye ibyo byaha 617 secrétaire général wa Nations Unies ashyiraho iyo commission nta manda y'ubugenzacyaha yigeze abaha ntabwo yabohereje ngo nimugende mukore amadosiye tubajyane mu rukiko oya nta bugenzacyaha bwari burimo ikintu bari bashinzwe gukora ni ukugenda bakumva abatangabuhamya bagafata ibyo bimenyetso byose bakareba abakekwa kuba barishe bagakora izo dosiye noneho izo dosiye akaba ari zo ubugenzacyaha nibujyaho buzashingiraho butangira gukora za dosiye z'abantu bakekwaho ubwicanyi icyo kintu abantu bakibazaho cyane ese kuki mapping report utayijyana mu rukiko oya mapping report ntabwo ari dosiye y'ubugenzacyaha ariko niyo dosiye abagenzacyaha bazaheraho kuko harimo ubuhamya bwinshi cyane harimo detaye uturere amatariki abakekwa birahari mu buryo busobanutse ku buryo za enquete nihajyaho imanza zizahita zihera kuri izo dosiye nta ibyo byo birafatika mu byo nanone mani manda secrétaire général yahaye iyo commission yayisabye nanone kureba ese Congo ifite uburyo bwo gukurikirana abantu bazaba bagaragaye ko bakoze ibyo byaha nabyo bagomba kubireba bakareba niba ari za reforme zikenewe ubwo byose bakabirebaho ubwo rero mu byaha
mumbabariye kuba mbivuze mu buryo burambuye ariko ni ngombwa ngo twumve neza iyi mapping report. Mapping report yagiye ireba ibyaha mu byiciro. Hari barebye ibyaha byibasiwe abari n'abategarugori. Harimo cyane cyane ibyaha byo kubafata ku ngufu. Noneho banareba ibyaha byibasiwe abana. Banareba n'ibyaha byakozwe mu rwego rwo kugira kontrole y'ahantu hacukurwa amabuye y'agaciro. Nibyo byiciro bitatu by'ibyaha byagiye birebwa. Nanone bareba ibyaha barebye ubwoko bw'abakorewe ibyaha cyangwa bakoze ibyo byaha. Ubwo muzabona muri mapping report hari ibyaha bavuga ngo byakorewe Abanyekongo, nabwo bakavuga iyo moko y'i Congo, cyangwa bakavuga ibyaha byakorewe Abanyarwanda, Abahutu n'abandi, si Abanyarwanda gusa ko mu mpunzi harimo n'Abarundi. Ibyo byaha nabyo hari aho umuntu ashaka kureba akamenya ibi byaha byibasiwe impunzi, ibiriya byaha byibasiwe Abanyekongo kandi byakozwe n'aba nawe. Ubwo rero bamaze kwegeranya ibyo bimenyetso byose n'ubwo buhamya bwose, baje gusanga mu rwego rw'amategeko ibyaha byabaye Congo bishora ni ibyaha by'ubwoko butatu imbere y'amategeko. Icya mbere, mbere yo kuvuga kuri ibyo byaha, ubwoko bw'ibyaha bihari, ikintu mapping report yagaragaje gikuru ni uko ibi byaha byabereye Congo muri iriya myaka twanababwiye kuva muri 1993 kugera mu 2023 ni ibyaha byari bigambiriwe. Ntabwo ari ibyaha, ntabwo ari impanuka zapfuye kuba nka biriya turi kubona i Congo ubu ngubu, Nyiragongo iri kuruka, abantu bari gupfa. Ibyo ni impanuka. Ibi byabereye i Congo ntabwo ari impanuka. Aba bantu bapfiriye i Congo ntabwo bishwe n'indwara, ntibishwe n'ikindi. Ababishe bari bagambiriye kubica. Icyo ni ikintu kigomba kumvikana. Nta cyaha na kimwe kiri muri ya raporo cyabaye kitagambiriwe, nta na kimwe. Ikintu rero amoko atatu y'ibyaha, ibyiciro bitatu byagaragajwe na mapping report. Icyiciro cya mbere ni ibyaha by'intambara, crime de guerre. Byagaragaye ko ibi abantu biciwe i Congo muri iriya myaka bishwe mu rwego rw'intambara. Hari intambara i Congo, nicyo bita crime de guerre. Ni ukuvuga ko abantu bari mu ntambara noneho bakica n'abasivili. Hakabamo crime contre l'humanité, ibyaha byibasiwe inyokomuntu, crime contre l'humanité. Aha ngaha crime contre l'humanité ni ibyaha byibasira abantu batarwana, badafite uburyo bwo kwirwanaho. Harimo abana, harimo n'impinja. Harimo abagore, abamugaye, harimo n'abashesha akanguhe. Aho ni crime contre l'humanité, ko kuba wibasiye umuntu utari no kurwana, ntabwo abarwana wowe ukaza ukamwica, ibyo ni crime contre l'humanité. Noneho hakaba cya cyaha gikunze kuvugwa, icyaha cya genocide, nacyo cyaragaragaye i Congo. Icyaha cya genocide ni icyaha abantu bakunze kugaragaraho, ni nacyo gituma babandi twavuze kare bahakana ibyakorewe i Congo. Icyaha cya genocide ni icyaha gisobanutse neza cyane mu rwego rw'amategeko. Hari itegeko abantu isi yose igenderaho ku bijyanye na genocide, ni convention yanditswe muri 1948 nyuma y'uko habaye iriya genocide yabereye i Burayi. Muri iyo convention, ni convention yo gukumira icyaha cya genocide. Muri iyo convention rero birasobanutse neza, mu gifaransa bavuga les actes commis dans l'intention de détruire en tout ou en partie un groupe national, ethnique, racial ou religieux. Bivuga ibyaha byose bikorwa ugamije kutsemba, yaba ari igice cy'ubwoko, yaba ari igice cy'abantu, yaba ari bose, kubatsemba bose, niyo wa utsembamo bakeya ariko ari cyo ugamije
ni genocide bikareba groupe mu rwego rw'igihugu cyangwa ubwoko cyangwa uruhu abazungu abirabura abarabu cyangwa ubazize ubwoko bwawo ibyo byose bijya muri genocide donc muri ibi byaha rero mu cyaha cya genocide muri mapping report bavuga genocide ku bwoko bw'abahutu cyane cyane iyo bareba ibyaha byibasiye aho abicanyi bibasiye impunzi zari mu makan bakabakurikirana kugera hafi na za Centrafrica bigaragara ko hari hagamijwe kuba kwica abantu bakabamara abantu bari mu makan ubwo rero icyaha cya genocide kivugwa muri mapping report ni icyaha cya genocide yakorewe ubwoko bw'abahutu I Congo harimo abahutu b'abanyarwanda harimo abahutu b'abarundi ndetse n'abahutu b'abanyekongo kuko ni Congo hari abahutu mu mategeko ku kijyanye n'icyaha cya genocide ndakitindaho cyane kuyabona nanone abantu bacyumve neza muri iyo convention muri 1948 havugwamo ko umuntu akurikiranwa ku cyaha cya genocide hakurikiranwa ku cyaha cya genocide abantu bakoze ibyo byaha nibo bakurikiranwa ba mbere ariko hagakurikiranwa n'abagize ubwumvikane bwo gukora icyo cyaha nabo bakurikiranwa kuri genocide hakaba n'abakanguriye abantu kwicana mu buryo public ahagaragara hakabamo abagerageje kwica abandi gutsemba abandi ariko ntibabigereho no kuba umuntu yarabigerageje ni genocide noneho nabafatanya cyaha bose abo bose bakurikiranwa kuri icyo cyaha cya genocide ubwo rero muri mapping report ibi byose birarambuye ibyo byaha 600 ayo mahano 617 arasobanutse harimo amazina y'uturere n'amatariki n'umubare w'abantu bishwe n'uburyo bishwe byinshi sinanabivuga mu kuko ni ngombwa ko tubimenya ko ntago tugomba kutaremenya ibi byabaye ariko biraremere hari ibintu bimwe na bimwe ukumva iby'abagore bafashwe ku ngufu abana bafashwe ku ngufu abana bakoreshejwe nk'ingabo mu kurwana bakica abandi bana bakica ababyeyi babo abantu abantu bishwe nk'abantu bishwe mu makan bakagota ikambi maze bakica abantu bari muri kamba bakanabakurikira mu ishyamba abajugunywe mu migezi abantu bafungiranywe mu mazu harimo n'abanyekongo batabaraga izo mpunzi bagafungiranwa mu nzu bagatwika iyo nzu bagatwika insengero bagatwika imirambo hari n'ibigaragara muri mapping report aho bagerageje gusiba ibyo byaha bakajya gutaburura imirambo bakayitwika byose biri muri mapping report. Mapping report ireba uturere twose twa Congo. Icyo ni nacyo abantu bakunze kwibaza. Ese ni bo barakurikiraga ingabo barwanaga nazo cyangwa izo expare n'interahamwe kuki bagiye bakagereza hafi ya Centrafrica no ku mipaka ya yindi Congo na he ayitwa Zambandaka na he bajyaga gukora iki. Kuki bagiye bakagera ahantu hacukurwa amabuye y'agaciro. Ese naho hari hishi interahamwe hari hishi se ba expare aho ngaho bajyaga gucukura ayo mabuye bakajya mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro rero ibyo byose biri muri mapping report ku muntu wese utaranagize uruhare muri ibi byaha urayisoma ukamenya ko ari akazi ka gasobanutse gafite uburemere kandi kuba iyo mapping report yara ikozwe na nations ni ikanashyirwa hagaragara ubu raporo mugiye kuri site ya yishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu mwayibona raporo yose irahari ubwo umuntu wese ushaka gusoma raporo ntago ari ngombwa ngo ujye kwishaka kuri Google ya kuri iyo site bivuga ko atari raporo yihishe ni raporo ofisiyeri umuntu ntashaka kugenda ngo ayihakane nk'aho ari ikintu cyagiye gikorwa nk'iriya raporo ya Duclerc ni ibintu byakozwe mu buryo professionnelle ikintu abantu nanone bakunze kwibazaho wenda nge mu gusoza kuri bya mapping report abantu bakunze kwibaza ese mapping report irimo amazina y'abakoze ibyo byaha
cyangwa abakekwa ko bakoze ibyo byaha. Mapping report irimo amazina amwe namwe muri raporo ubwayo, harimo amazina y'abagiye bakora bagiye amazina yagiye atangwa n'abatanga buhamya abantu bakoze incitation mu buryo bugaragara public. Hari amazina arimo, ariko hari n'andi mazina atagaragara muri raporo ari muri base de données bakoze urutonde rw'abakekwa kuba barakoze biriya byaha. Urwo rutonde rukaba ruriho abantu 400 niwo ntibeshye. Noneho muri abo bari kuri urwo rutonde harimo Abanyarwanda, harimo n'andi n'abanyekongo, harimo n'abantu babiburayi bagiye muri ubwo bucuruzi bw'intwaro n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Ni liste ndende cyane, iyo liste irabitse, ashobora kuba hari abayibonye ariko iyo liste irabitse ubundi mu ibanga. Icyo Nations niteganya ni uko umunsi bazajya mu nkiko bazazana iyo liste aba ariyo baheraho. Donc iyo liste nayo irahari, harimo ibyo bimenyetso, harimo ibintu byinshi cyane byazaherwaho kugira ngo abantu bakoze ibi byaha bakekwaho ko bakoze ibi byaha bakurikiranwa imbere y'amategeko kuri ibyo byaha bitatu navuze: crime de guerre, crime contre l'humanité na crime de génocide. Ikindi kintu nabyo abantu bagomba kumenya mu rwego rw'amategeko ni uko kuba hararwanaga abantu bakomoka mu bihugu byinshi binyuranye, harimo Rwanda, harimo Uganda, harimo Zimbabwe, harimo ibihugu byinshi binyuranye, ibi byitwa bikurikiranwa mu rwego international, ni crime international. Iyo ugiye gukora icyaha mu gihugu cy'undi byitwa crime international. Crime international icyo bivuga ni uko buri wese uri kuri urwo rutonde ashobora gukurikiranwa ku giti cye. Ntabwo ari ukuvuga ngo bazakurikirana u Rwanda, oya, bazakurikirana abari kuri urwo rutonde. Nabyo ni ngombwa ko tubyumva neza, ni ukuvuga ko umunsi imanza zizatangira bazahera ku bantu banditse aho ngaho. Congo ishaka kurega igihugu nk'u Rwanda yareze Uganda bajya muri CPI, ariko kuri ibi byaha nababwiye bigomba gukurikiranwa umuntu ku giti cye, icyaha ni gatozi. Ubwo rero ibindi wenda mwaza kumbaza, ariko muri rusange iyo mapping report ni ko imeze, imaze imyaka 10 isohotse. Ubu hari ibiganiro byinshi cyane, ese hazakurikiranwa abantu bazakurikiranwa gute, kuki Nations Unite ari kuri reconnaissance ibirimo? Oya, Congo igomba gufata intera, igomba gusaba gushyiraho urwo rukiko. Ni Congo, leta ya RDC nibo bagomba kubisaba ko ibyaha byakoreye Congo bagomba kubisaba bagashyiraho urwo rukiko, rwaba urukiko nka rumwe rwarusha, rwaba inkiko zizakorera Congo, rwaba izindi nkiko. Nabyo proposition zirahari muri mapping report. Ikitekerejwe ni uko leta y'i Congo ifata iya mbere igasaba ko izo nkiko zijyaho, noneho ahasigaye justice internationale igakora akazi kayo. Ubwo rero ntago wamwa ibi bintu byose mbabwiye umuntu yakwicara akababwira ngo ntibyigeze bibaho. Ubwo ze mbabwiye filme nabonye se? Oya, niko babwira ikintu cyakozweho iperereza, ibyaha byakozwe iperereza, kandi abatanze ubuhamya hari benshi bagihari, ari Abanyarwanda, hari barokoke i Congo, hari n'abandi bakomoka mu bindi bihugu, ari Abanyekongo baracyahari. Wende hari abitabye Imana ko hashize imyaka 25 kuva iriya ntambara ya mbere y'i Congo itangiye, ariko abenshi baracyahari. Ubwo rero ntago twagenda ngo tuvuge ngo nta byigeze bibaho, ibyo nabyo ni ugupfobya genocide. Murakoze. Bakoze cyane, ayayaye. Nge numvaga nakomeza nabyumva maringire, tugomba kujera n'igihe, ariko rero ngemenyemo n'ibindi bintu byinshi ntarinza mfete raporo na narayiparaphrase, donc ntago nayisomye ngo nyinjiremo cyane, ahubwo nagiye nsoma recommandations z'abantu bagiye bayikoraho. Me n'ubungubu ntunguwe no kuvuga ngo Congo niyo yakagombye gufata iya mbere. Ese Congo idafashe iya mbere byagenda gute? Icyo ni ikibazo nacyo ntekereza ko abantu bakwiye kwibazwaho, kubera ko nimba Abanyarwanda baratakarijemo abantu batagira ingano nk'uko twabibonye, nk'uko mwabidusobanuriye, Abanyekongo bagatakarizamo abantu mbona niyo batitaye ku baturage babo, ubwo ntabwo twabibakorera. Abarundi batakarijemo abantu,
Donc ngi kibazo undi kwibaza wenda tuzaganiraho ubutaha n'undi muntu wenda wakira igitekerezo nawe yazatwandikira ni karibu tukabireba ariko ubwo ikiri kwibazwa cyane ni ngo ese kuba Kongo idafashe ya mbere ibyo byaha byaguma impini donc ntago byazahanwa babikoze ntago bazahanwa Ese niba harabayemo participation y'abanyamahanga uko tubonye ko harimo benshi cyane mbo specialement ku banyarwanda bo birasobanutse bari abo bari bakurikiranye birasobanutse ko ntago ari abanyazimbabwe baje gukurikirana impunzi z'abahutungu bagiye kuzikurikirana kugeza ku Central Africa byo birumvikana ariko rero ni ukuvuga ngo ntekereza ko kuba isi yakagombye kwirengagiza ko muri Congo ari hari ahantu hari amabuye y'agaciro ntekeza kandi nayashishikaje benshi specialement abanyamahanga bo mu bihugu byateye imbere yo bita les occidentaux bakagombye none no gutekereza ko n'abantu bapfuye kamemu ntago ari amapusi ntago ari inyamaswa ntago ari imirima yangijwe ndo ngo ngiye ku giti cyanjye numva nahamagarira umuntu wumva ko ari umuntu yaba umunyamahanga yaba umunyarwanda avuga ati bari abantu barishwe ni crime contre l'humanité ni crime za genocide nk'uko byakozwe muri raporo kandi nadusobanure neza ko yakozwe n'impuguke haba mu by'amategeko mu by'uburenganzira bwa muntu donc n'abantu bafatika ntago ari akantu k'agatsinda k'abantu ba abonetse bose badafite ubumenyi buhagije bayikoze isi yose yagombye guhagurukira guhana ibyo byaha ariko nita ntahaguruka abantu bazahaguruka kubera ko bavuga ngo ikubise mukiye wirenze urugo kandi buryo bishyigikiye umuntu kubera ko yibye inka yo kumuturanyi buracyakaza kiba n'iyiwawe ibyo byo nta rero reka rero ngenda gushimiye reka mpereze mugenzi wanjye ari eme reka ngire akantu mvuga wenda kugirango nabyo bisobanuke neza Congo ni ikwiye kusaba ko hajyaho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha nka rukarundi twari dufite arusha kubyaha byakorewe mu Rwanda ariko ntago ariyo solution yonyine wenda nabivuze nabi Congo yo niyigomba gusaba kuko ibyaha byakoreye Congo ariko ibi byaha byose bivugwa muri mapping report ni ibyaha byakozwe mu rwego international nabikomojeho kare yuvuze ibyaha by'intambara ibyaha bya crime contre l'humanité crime de génocide uwakoze ibyo byaha wari we wese ukekwaho ko yakoze ibyo byaha ashaka gukurikiranwa n'igihugu icyari cyo cyose gifite iyo convention cyasinye kuri iyo convention yo gukumira ibyo byaha ariko na ibintu bitaba kenshi cyane ariko bishobora kuba hari ka nyinshi mu mateka aho ibihugu byagiye bigakurikirana umuntu wo wakoze icyaha mu kindi gihugu ibyo byabayeho n'imanza za genocide ari zabereye mu Bubiligi mujya muzumva hari n'izabereye n'ahandi ibyo birashoboka ikindi muri hari CPI ya tribunal penal international ibera mu ikorera mu Buholandi nayo ishobora gukurikirana abakoze ibi byaha ariko ikibazo CPI ifite ni uko u Rwanda rutigeze rwemera CPI ikurikirana gusa abantu basinye traité de Rome yashyizeho CPI rero u Rwanda kuba rutarayisinye ubwo ndavuga u Rwanda guverinoma y'u Rwanda ntago bashaka gukurikiranwa muri CPI ibyo ni nzitizi ariko bakurikiranwa n'ahandi hose no muri Union africaine hari uburyo buriho bwo gukurikirana abantu bakoze ibyaha nk'ibi ngibi bigakurikiranwa n'igihugu kiri muri Union africaine mwabonye buriya buryo wahoze ari perezida wa Chad witwa Isenabre yakurikiranwe muri Senegal ku byaha yakoreye muri Chad mu gihugu yayoboraga ibyo biriho ayo mategeko ariho bisaba igihugu cyo muri Afrika kibyifuza kuba cyakurikirana ibi byaha nabyo gishobora gusaba muri Union africaine bakakemera gushyiraho izo tribunaux special zo gukurikirana bene ibi byaha byarangira tribunal ikavaho ubwo nabyo uburyo bwose buriho ariko uburyo bukuru bwa bundi bukunze kuvugwa kuri tribunal penal international ibyo byakagombye gusabwa na Congo
kuko n'ibyaha byakorewe kuri territoire y'i Congo nago ikindi gihugu cyahaguruka ngo kigende kibisabe bavuga ngo urusha nyina w'umwana arya Sasa rero Congo nayo turi twibwira ko izageraho ikabihagurukira guverinoma y'i Congo ariko hari ubundi buryo bwinshi cyane buri muntu uri kuri ruya rutonde ashaka gukurikiranwaho bitari gusa ko yakurikiranwa muri tribunal penal international ubwo aba impuguke mu by'amategeko barabisobanukiwe neza ubwo ntago twakwica ngo tutegereze se Congo nitagira ikikora ariko mu gihe abantu bifuza ko Congo igira ikikora aba activiste benshi cyane bi Congo barahagurutse bari kuvugana na leta y'iwabo kugira ngo bashyire iyo pression yo kuvuga ariko se dutegereje iki ko ari kwandika urwandiko tukarwohereza nations unies dutegereje iki ubwo nabi ibyo byose biriho urakoze urakoze cyane reka nihuse mpereze ijambo mugenzi wanjye ari nawe natekereza ko ashobora kuba afite ikibazo hanyuma akibabaza ijambo ni ryawe ari karibu murakoze cyane Mariame urakoze Patrick uradusobanurira rwose mu buryo bwimbitse kuri mapping report ibintu bamwe ahubwo hari nibyo nange menye mu mugani wa mintarinzi nubwo nayisomye rwose ariko ntago nayirangije yose ariko hari ibintu byinshi cyane usobanuye usa nkaho uyigiyemo deep uyisobanura no bituma ndushaho kuyumva neza no kwisobanukirwa uko iteye mu byukuri nabahangaha rero bwana Patrick nashaka kukubaza urabona muri iyi minsi hari ibintu bimaze bisi bigaragara umubano udasanzwe w'u Faransa n'u Rwanda hagati ya Perezida Macron na Perezida Kagame umubano ari naho hahereye ko Perezida Kagame igihe we yari ari mu Faransa akavuga ari ijambo ahakana ibyo twe dufata nka negationisme kuba watinyuka ukavuga ibintu nk'ibyo ukavuga ngo nta genocide yabaye ngo nta byaha byakorewe inyoko umuntu byabaye ngo nta crime de guerre zabaye muri Congo ngo nta cyana kimwe cyabaye bira bintu ni ibintu bikomeye cyane no kwirengagiza gukomeye tumaje gukurikije ukuntu dusobanuye iyo raporo ni ibintu bikomeye cyane se ubona n'ukuntu Macron nawe yaje mu Rwanda akavuga ati ngo iri ni ya cancer genocide tuzi neza ko bakoze ibyaha byateguwe tuzi ibisobanuro bwa genocide icyari cyo abo bavizaga igice cy'ubwo bwoko uko babakurikiye bakarinda babageza za Central Africa bagikurikirana abantu babatsinda mu mashyamba za bandaka na hehe ubuhamya buhari buhagije ibyo bintu koko wabihuzute ntubona ko wenda bishobora kuba ari imbogamizi ko nabyo bishobora kuba ko abafaransa n'abantu bafite ijambo si l'ocene internationale bishobora kuba batuma bituma wenda mapping report yakagize impact ifatika mu kuba yaburanisha aba bantu ntibagende gutyo gusa bakaba bafatwa bagahanwa bakajyana imbere y'ubutabera puis ntararangiza icyo kibazo cyanjye none ukabona ko hari ukuntu bakwepa ibi byaha byakozwe ndetse byagaragajwe muri mapping report ahangaha twavuga ko umuntu aba bantu babigaragaje baranabihembewe babihawe n'igihembo mpuzamahanga kizwi kandi kiri reconnaissance ku rwego mpuzamahanga le prix Nobel yahawe Denis Mukwege ntabwo ari ibintu abantu basuzugura ngo babirenze ingohe gutyo gusa se ubona nta kuntu ushobora kugira impact runaka kuba byabuza wenda ko habaho justice kuba byabuza ko ubutabera bwagirwaho donc ibi bintu ubibona gute wabitubwiraho iki wara urakoze ari ni ikibazo kitoroshye niki mbere yo kuvuga kuri wenda kuri kuri ibyo kuri icyo kibazo wari wibajije hari ikintu nanone tugomba kwemeranywa hano nuko ibyaha byibasiwe abahutu ntago ari ibyaha ntago ari biriya byo muri mapping report gusa mapping report ivuga ibyaha byabereye i Congo
ibyaha byo kwibasira impunzi z'abanyarwanda zari Congo guhera muri 1996 kuzageza na nyuma ya 2023 byarakomeje ariko hari n'ibyaha byakorewe abahutu mu Rwanda kandi byo ntibyabaye gusa guhera muri 1996 na mbere yaho muri 1994 ndetse na mbere yaho abantu hari ubuhamya bwinshi cyane guhera intambara itangiye mu kwezi kwa cumi mu 1990 ubwo ibyo byaha byose twebwe nk'abanyarwanda byose tugomba kubireba nago tureba gusa ibyo by'ikongo tugomba kubireba byose harimo ni byabereye mu Rwanda ikongo bagize amahirwe yuko Perezida Kabila wari uriho icyo gihe Joseph Kabila yemeye kubwo iryo perereza ribaho ni ubutwari nge navuga ko ari ubutwari kuba yaremeye ko iryo perereza ribaho iyi raporo igasohoka ku mugaragara nibwo buremere bwa mapping report ariko mapping report yubake ku buhamya bwagiye gutangwa n'ubuhamya burahari mu Rwanda abagiye barokoka ubwicanyi bwo mu Rwanda nabo barahari eme afite iriya foto inyuma ye y'ubwicanyi bw'ikibeho ibyo byose biri muri ubwo bwicanyi bwakorewe ubwoko bw'abahutu ubwo rero iyo tuvuga genocide yakorewe abahutu ibyabereye Congo ni igice kimwe cy'ibyo byaha bisumbye ibyo bireba ubwoko bwose bon iyo ureba genocide nahereye kuri definition kare nababwiye definition ya genocide definition ntago nta abanditsi yo convention yo muri 1948 ntago bagiye bashyiraho genocide ngo nikorerwa abatutsi izaba imeze gutya nikorerwa abahutu izaba imeze gute nikorerwa abarmenien definition ni imwe rukumbi ni imwe gusa nibi byaha byakozwe bifitemo ibimenyetso byose byerekana ko ari genocide ni genocide ibyo itegeko rirumvikana usibye ni itegeko nibo hari ubuhamya yumvise ubuhamya bw'abarokotse wabyita iki kindi se ni tutabyita genocide tuzabyita iki kindi iyo ufite abantu batanga ubuhamya hari ubuhamya bwagiye butangwa nkabiri ku abantu bagiye bahigwa ku Gisenyi za Ruhengeri za Byumba wabyita iki kindi se nutabyita genocide uzabyita iki kindi rero iyo urebye noneho kuri icyo kibazo wibazaga ubufaransa n'u Rwanda muri iyo ntambara y'u Rwanda yo muri 1990 guhera muri 1990 kugera muri 1994 ni bande se bagize mu ruhare CFPR se saba Faransa se singabo zahoze ari expar nta numwe muri abo bantu bose bagize uruhare muri iyo ntambara ashaka kuza ngo yemere ko iyo ntambara ya ariyo yabaye intandaro ya genocide nta wabyemera muri bo kereka afite simbizi bafite kwemera ubutabera kuko iyo wemeye ko habaye genocide ukemera ko wabigizemo uruhare bivuga ko ugomba gukurikiranwa uribwira se ko hari uwabyemera wibwira ko Macron yahaguruka akaza akavuga ko yagize uruhare muri genocide y'u Rwanda yataha mu yihe ndege yasubira mu Faransa te bakongera kumwemerera gusubira mu Faransa ibyo ni ibiriho muri nanone ubwo tugende ku mategeko no ku buhamya buhari genocide irumvikana irasobanutse iyo tugiye mu rwego rwa politiki hazamo indi mikino hazamo ubundi bwumvikane hazamo ubwumvikane hagati y'ibihugu hazamo ubwumvikane hagati y'abanyapolitike hari ndetse murabizi ko tujya twumva ubuhamya bw'abantu abanyarwanda ubwabo umuntu uzwiho ko yigeze gutanga ubuhamya ko yarokotse genocide agahindura ibyo avuga
uyu munsi ukamwumva avuga ibindi hari abagenda bakavuga ngo FPR barayikesha kuba yarabakijije sinirwa mvuga amazina yabo barahari buriya iyo umuntu agenzwa ninda ushaka kuvuga byose nahari ya nindi bagenza harimo interesi z'amafaranga hagati y'u Rwanda n'u Faransa unabajije abarokotse genocide yakorewe abatutsi nabo buriya barumiwe barumiwe ko bamaze imyaka bavuga ngo u Faransa bwagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi uyu munsi bakumva bari guhanagurwaho icyaha nabo barumiwe se rero ibiri kuba muri iminsi ni politique ni politiki iriho ariko itegeko ntirizahindura na ari Macron ari Kagame ntago bafite ububasha bwo guhindura convention yo muri 1948 nibashobora guhindura n'ishambo na rimwe riri muri iyo convention bizagenda gute se ni wenda mu gihe bo bari ku butegetsi bashobora kuzemera hari igishobora kuba mu buzima bw'umuntu akemera ibyaha yakoze ariko niyo atabyemera ntago bihinduka declaration bakoreye mu Rwanda cyangwa iyo raporo ya Duclerc ntago ihindura amategeko nihindura ubuhamya bwatanzwe n'abantu barokutse ntago kihinduka ariko kandi ntibizabuza ubutabera kuba ikizaba gusa nuko bidindiza ubutabera nibo twaye tugibwira ko ubutabera bwageze wenda ntago bura uyu munsi bizaba ikindi gihe ariko amaherezo buzaba ejo bundi ubudage bwatangaje ko bwemeye ko ubwicanyi bakoze muri 1994 muri iyo myaka ugahajize imyaka ijana ko ubudage bwemeye ko bishe abaturage mu gihugu mu hariya hitwa Namibia kwari genocide hashize imyaka ijana ariko ubudage nibo bagiye bica abantu muri Namibia muri utwo turere hashize imyaka ijana ariko ubu bagiye barabyemera ko bisha abantu bari no kwemera ko bazatanga indishyi z'akababaro imyaka ijana rero itegeko ntiryahindutse ni wenda mu gihe bakoze ubwo bwicanyi mu 1994 ntago itegeko rya convention ria convention abagira nkiyariho ariko muri 1944 byari iriho kandi byafasha igihugu cy'Ubudage byafasha abayobozi b'Ubudage me indi myaka 60 irashize nibwo baje bakemera 60 noneho bemeye ko bakoze genocide mbere yuko niyo ngiyo baregwa yo mu Budage rero ntidukafate ko ubwumvikane hagati y'abanyapolitike bushobora guhindura itegeko bushaka kubuza kudindiza ubutabera ariko amaherezo ubutabera bugomba kuzaba kuko ntago abantu bahoraho kandi ntago abagize uruhare muri ubwicanyi bwabereye mu karere k'ibiyaga bigari aribo bashobora kugena niba ubutabera bukwiye guhabwa cyangwa butakwiye guhabwa isi nini kurusha ibyo bihugu bibiri byagize ubwo bwumvikane rero ntitwihebe ahubwo tugomba gushishikariza abantu gukomera ku buhamya bwabo gukomera ku byo bazi byababayeho ni bakanabibwira n'abandi kugira ngo témoignage zizakomeze zihabe igihe ubutabera buzakangukira buzasanga yari témoignage murakoze cyane rwose nibyo nkuko bisobanuye ntago ibihugu bibiri ari byo bizagenda ko ubutabera bugenda ariko burya ngo butakwishimara gukereza buriya bashobora kuzandukereza muri poursuite ya justice abantu bakeneye mu gukurikirana ubutabera abantu bakeneye ko abantu bahanwa bahamye n'ibyo byaha bakagezwa imbere y'amategeko bakabiryozwa mbere rero muri iyi minsi ko noneho bari kwitwaza ko iyi raporo y'iyo declerke niyo twumvishe kenshi Perezida Kagame agarukaho na Perezida Macron agarukaho raporo yakozwe na Declerc ku giti cye tarakozwe n'impuguke ngo zigende zicare zicukumbure nk'uko wari ubisobanuye ni inyungu koko z'abantu babiri z'ibihugu bibiri za Perezida Macron na Perezida Kagame bitewe n'ibyo bapanga bitewe n'ibyo
inyungu ibihugu byombi bifite ariko nkuko yigeze kubikomozaho abantu bamaze imyaka 27 bavuga ko ubufaransa bwagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda icyo gihe cyose Perezida Kagame yabashije kuba yafunga ibifaransa mu Rwanda bikuraho abasha kuba yasenya centre critiquere ahantu twajyaga gusoma ibitabo tugatira ibitabo ahantu twakuriye barasenya bashyira hasi igifaransa bagikura mu ndimi zivugwa mu gihugu ibintu barahindura twinjira muri Commonwealth tubabongereza batujyana mu cyongereza ariko ubu byaje gutangaza nanone isi aho tubonye ko inyungu nanone zigarutse ku rundi ruhande nanone nk'uko bisobanuraga tubu twagiye muri francophone igihugu kitakivuga igifaransa igihugu cyakuye igifaransa mu mashuri ubu nicyo kiyoboye la francophone ibyo binyumva ni ibintu birimo amacenga akomeye cyane ariko nubwo bacenga ntibacenga ubutabera nubwo bacenga ntibazakuraho ibyaha bakoze bizakomeza bigaragare kandi isi yose izakomeza igende ibivuga natwe ntituzaceceka kubivuga ko kuba dufite abantu nkawe b'impuguke baba activiste bashobora kuba basobanurira abanyarwanda ururimi rwose abanyarwanda bumva kugira ngo ibi bintu bisobanuke abantu babyumve abantu bamenye ngo se mu by'ukuri mapping report ni iki ko ndahamya ko nk'ubu busobanuro duhaye n'abandi bantu benshi cyane batari basobanukiwe neza uko ibi bintu byari byo ariko ubu abantu baravuga ati voilà ibintu bimeze gutya kumi abantu bakarushaho kumenya uko ibintu bimeze icyizere kiracyahari dukomeze urugamba dukomeze tuvuge ufite ikiganiro cyagira ubwira natwe tugomba kugira abo tubwira amateka nitwe tuzayiyandikira responsabilité ni yacu dufate izi responsabilité tuzigira izacu kugira ngo tuvuge amateka y'igihugu cyacu abantu ntibazaze ngo batuvugire amateka hari abantu bavuga ngo uwatsinze ngo niwe ngo wandike amateka ariko biriya ni ukubeshya byari bya kera ahubwo ubu ngubu twebwe nitwe tugomba kwiyandikira amateka yacu tukavuga ukuri kwabaye mu Rwanda ukuri nyako ukuri kwabaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo abantu bishwe genocide contre les Hutu yabaye tukayemera hari abantu rero bwana Patrick mbare mvuga iki kintu nacyo hari abantu bavuga ngo iyo tuvuze ngo genocide contre les Hutu ngo tuba turimo turapfobya ngo genocide yakorewe abatutsi oya byumvikane neza ko twe tutayihakana nubwo turi mu bayipfobya turayemera kandi nanone tukemera na genocide yakorewe abahutu wigeze kubisobanura neza uravuga ngo se nitutabyita genocide tuzabyita iki ko byari bigambiriwe kandi byarakozwe ari ibintu byateguwe kandi tuzi definition ya genocide twabonye holocaust ikintu byagenze umaze kudusobanurira ikintu abadage nyuma y'imyaka 100 bemeye genocide bakoreye ubwoko bw'abaherero abaturage bo muri Namibia babishwe imyaka 100 yarashize ariko nyuma baraje barayirekonesa ni ibintu n'intambwe bateye ubwo rero ubutabera ntibuzarekera gukora akazi kabwo ntago ubutabera buzareka gukora akazi kabo ikindi nashaka kuvuga numva ko atari na ngombwa kwinjira muri iyo débat yo kwibaza ese kwemera genocide yakorewe abahutu bivuga ko hakana yakorewe abatutsi bihuriye hehe bihuriye uzibye ko byabereye icyarimwe mu gihugu kimwe ariko bihuriye he ntago tugomba gukora nta tegeko n'abasomeye itegeko rya convention nta hano ryavuze ko mu gihugu kimwe hadashaka kuba genocide nyinshi none se nitwe twabihisemo se uwakoze genocide niwe uba wahisemo kuyikora nibo habaye genocide ebyir'eshatu tureke kuzivuga zose se icyo kintu numva atari na ngombwa yuko umuntu abanza kuvuga ngo nge nemera noneho vuga ko wemera genocide zose zabayeho kuki ugomba kuvuga iyakorewe abatutsi gusa vuga zose
vuga genocide zose zabayeho mu mategeko kuko wenda mu mateka y'isi kuko wenda nazo urazihakana iyo utazivuzeho ariko uri kuvuga kuri genocide kimwe nuko iyo tuvuga kuri genocide yakorewe abatutsi tuvuga kuri genocide yakorewe abatutsi donc ntago kimwe kivuga ahubwo abantu b'abanyapolitike bakunze gukina uwo mukino abanyapolitike cyane abo muri FPR reka no kubyitira abandi nabo muri FPR bakinye uwo mukino wo gukora chantage ni chantage yo kuvuga ngo yuvuze ibi ubupfo byabiriya nibyo bihimbiye nta hantu byanditse yuko iyuvuze genocide yindi yabaye ubupfo bya indi no nta tegeko mu rwego rw'isi ibyo abantu babyumve ntabwo umuntu abagomba kuzivugira icyarimwe ubu turi kuvuga ku byakoreye abahutu turavuga ku byakoreye abahutu nitujya kuvuga ku byakoreye abatutsi nabyo turabivuga ntabwo kimwe kibuze ikindi ibyo bivugwa ni teori zahimbwe n'abantu ahubwo badashaka ko ibyaha byabo bijya hagaragara aho kugira ngo bo bemere ibyaha bakoze bakibasira uwabikorewe bakibasira uwarokotse ubwo bwicanyi ngo bagacicikisha uwarokotse no ibyo bigomba guhagarara ntago umuntu avuze ku bwicanyi bwakorewe ubwoko runaka ntago ubupfobya ibyakorewe ubundi bwoko kuko ntaho biba bihuriye none nibo abakekwa izo genocide ari bamwe ibyo si twe bireba uwabikoze niwe bireba niwe uzajya kwisobanura mu nkiko akajya gusobanura ko atari we wabikoze ariko nge nta obligation mfite yo guceceka ibyaha bye kuko si nge wabikoze uwakoze icyaha ntago ari we ugomba gutegeka uwagikorewe guceceka icyaha yakorewe ubwo rero icyo kintu abantu nibakagira icyo kintu cyo kumva ngo ni ngombwa ko duhora tubivuga oya ntabwo ari ngombwa ko duhora tubivuga niba uri kuvuga ku bwicanyi bwakorewe abawe uri kuvuga umuryango wawe uri kuvuga abantu bo mu karere kawe kuki ugomba kugenda ukabirambura ukavugamo n'abandi kimwe nuko twavuze kuri mapping report tukavuga ibyaha byakorewe i Congo hari ubwo wigeze unsaba ngo ariko navuga ibyabereye mu Rwanda oya twavuze kuri mapping report buri cyaha gifite aho cyakorewe gifite n'abagikoze n'abagikorewe se tu niba ari bibiri nababwiye ko no muri izo incident 617 ayo mahano yabereye Congo muri incident imwe hari ibyaha byinshi hari ibyaha byo kwica abantu kubatwikira mu mazu gufata abagore ku ngufu kwica abana ibyo byose bigakorerwa ahantu hamwe ubwo se bazakubwira ngo wovuga gusa ibyakorewe ubwoko bwawe maze ureke ibindi uzavuga iby'abahutu gusa ureke iby'abakorewe abanyekongo se amoko y'ikongo no byose biri muri raporo imwe ntago raporo iciyemo ibice ngo tuvuge ngo ni mapping report y'ibyakorewe abanyarwanda mapping report y'ibyakorewe abaruba n'ibiki no ni mapping report imwe rero no mu Rwanda tugomba gutekereza nk'abanyarwanda tugomba gutekereza nk'abanyarwanda tukumva ko umunyarwanda wese wiciriwe agomba guhabwa icyubahiro n'ubuhamya bwe bugomba kumvwa ntabwo ari byo kwinginga abantu niba umuntu nk'umunyarwanda yarabaye victime y'ubwicanyi akagira amahirwe akaburokoka buri munyarwanda wese agomba kumuha icyubahiro akumva ubuhamya bwe ntabwo tugomba kubanza kureba ngo ariko ndumva ubuhamya bwawe ni buri uwo mu bwoko bwanjye oya ubuhamya n'ubuhamya uwiciwe aba yiciwe uwamwiciye azabibazwe ibyo ntabwo tugomba kwikorera umutwaro w'uwiciye uwisha abantu uwo mutwaro awikorere wenyine ariko uwiciwe yikorera umutwaro yuko yapfushije kandi nuko yarokotse sesa ni ku isi imeze ntabwo tugomba kuvangira ubivuze neza ubivuze ntabwo twakwizima mu magambo ariko ubisobanuye neza mu buryo busobanutse rwose abantu bajye barushaho kubyumva neza ntago tugomba gusaba uburenganzira ngo tuvuge amateka yacu ngo tuvuge ibintu uko biri ibintu ni ukubivuga uko biri dutekereze nk'abanyarwanda kuko kandi tuvugishe ukuri kw'ibintu byabaye yaba ari umuhutu yaba ari umututsi ntawe ugomba gusaba uburenganzira bwo kuvuga amateka ye uko yabaye
ndetse ngo arusheho no kuyandika kwiyandikira bo wenyine abwira isi yose uko ibintu byagenze. Ndagushimiye cyane Bwana Patrick ku bw'ibyo bibazo nsubije utumye ndushaho gusobanukirwa cyane. Kansubize mugenzi wanjye Marie na wenda agire ibindi akubazaho wenda tunasoza. Murakoze murakoze Ari, urakoze Patrick. Nanone kuganira nawe ndumva no kwicara mu ishuri umuntu akiga n'ikaramu n'ukwiga neza. Koko wamuganibira ni ikibazo gikomeye, wabivuga nkabitekerezaho. Ni gute dushobora kugera ku mahoro, ni gute dushobora kwiyunga neza kandi hari abantu bamwe badafite uburenganzira bamugana bwo kuvuga amateka yabo, impfubyi idafite uburenganzira bwo kugera ivuga iti nanjye ni impfubyi, icane buji ku mugaragaro iririra umubyeyi wayo umupfakazi rame mushoze na uwabuze umuturanyi se avuga ati ahantu nari mfite umuturanyi mwiza twarasangiraga kabisi n'agahiye twaratabaranaga ariko kubivuga mfutse ku munwa rwose. Ibyo bintu bikwiye gusobanuka wa mugani, niba umuntu avuze amateka ye avuze abantu be yavuze bose bagahabwa icyubahiro. Dore ino ni umuco wacu wa Kinyarwanda, umuntu abantu twubaha cyane abantu bitabye Imana, ariko mbona byarahindutse twaje guselegisiyona n'abapfuye nabo turabaselegisiyona se bibiteye isoni n'ikimwaro. Rero wa mugani kugira ngo tugire tunasoza kuko n'umwanya urimo uragenda, nakongera nkabasubiza ijambo mukaduha umwanzuro nyuma na Ari agakurikiraho hanyuma ndaza kuza nsoza. Murakoze mugerageze wenda kugaruka ku kintu cyakorwa kugira ngo abantu bose babone ubutabera. Ese bikwiye kugenda gute? Ese abantu babyitwaremo gute? Ubwo buri muntu nyine ndajya mukubita iminota itatu nanjye mbiha itatu kugira ngo dusoze. Murakoze. Urakoze Eme. Icya mbere tuba twakivuzeho ni ukuvuga amateka yacu no gutangaza amateka yacu, buri wese rwose akabigira misiyo y'ubuzima bwe, aho zumva afite ari pre agatangaza amateka ye, kuko amateka yacu niyo abitse ibanga ry'ejo hazaza. Bibitse ayo mabanga, buri wese afite icyo abitse cyafasha ejo hazaza. Ubwo rero dutangaza amateka yacu. Umuntu ku giti cye biragufasha, iyo utangaje amateka yawe bigufasha gutera imbere, gukira. Ariko binafasha wa wundi wifuza ubutabera kumenya ibyaha byakorewe ahana. Ubwo rero amateka ni ngombwa. Ikintu kijyanye n'ubutabera ni icya kabiri nashaka kuvuga, twakomeza guhagurukira nk'abanyarwanda kandi ndavuga abanyarwanda bose n'abadufatanyije n'abanyekongo, nuko tutagomba gucika intege. Ntago tugomba kuvuga ese tuzabona ubutabera, ese oya, tugomba kubyemera ko ubutabera buzaba. Ntibivuga ko buzaba ejo, ariko amaherezo ubutabera buzaba. Tugomba kubyinjiza mu mutwe wacu. Babandi bajya bavuga za mvugo ngo mutegereze, ngo izo ntago ari priorite. Kuki bakwiba inka ejo ukajya mu rukiko bagahita baguha indishyi z'akababaro ku nka bakwibye, ariko ukicirwa ugategereza imyaka 30? Iyo priorite ni iyi. Bakwiba imodoka nk'aba bahanze y'u Rwanda turabizi cyane, bakwiba imodoka GPS byose tracker bakaba bayibonye, ariko wakwiciye akidegembya nta na tracker dukeneye tukamenya aho ari, ariko ntitumukurikiranye. Ibyo biri mu mutwe wacu. Twumve ko ubutabera bugomba kuba ari cyo kintu kiri hejuru. Ikindi cya nyuma wenda navuga nk'abanyarwanda tugomba gushyiramo ingufu, ibyabereye Congo akenshi twe dukunze kureba ibyaha byibasiye abanyarwanda, impunzi z'abanyarwanda. Dukore eforo yo kureba n'ibyaha byakorewe abanyekongo, kuko abanyekongo iriya ntambara navuga ko bazize abanyarwanda, nubwo atari ku bushake bwacu, ariko baratuzize. Kugira ngo umunyekongo atandukanye umunyarwanda wamwiciye n'umunyarwanda nawe uri victime nkawe, biramugora cyane. Wumva ko abanyekongo bababaye cyane, bafite ikintu cy'umujinya ku kintu cyose cyitwa umunyarwanda. Nitwe tugomba kugira iyo ntambwe, tugomba gutera iyo ntambwe yo kugira ngo tubagane,
dukorane nabo nibo bafite gahunda zo z'ubukangurambaga tugafatanya nibo bafite gahunda zo nabo zo kumva amateka ntibumva amateka yabo gusa natwe tukaza tukababwira amateka yacu ni ngombwa cyane impamvu ari ngombwa nuko abanyekongo bagomba kumenya ko abanyarwanda twese tutarabicanye ni ngombwa ko babimenya kugira ngo ejo bundi niturangize ikibazo cy'ubutabera twe n'abanyekongo tuzongere tubane mu gihe cyose bazategeza ko umunyarwanda ari umwicanyi niyo twagira ubutabera bumeze gute ntago bazashaka kubana n'abanyarwanda rero témoignage utanga ubuhamya bwacu amateka yacu twemere ko ubutabera buzaza twihugure tumenye ibyo by'amategeko yose ibirebana n'ibi byaha byakorewe mu Rwanda ni Congo noneho twifatanye n'abanyekongo kugira ngo twumve ko iyi ntambara turimo ni intambara imwe ntabwo ari intambara y'abanyarwanda gusa ni intambara y'akarere nanongeraho no kwifatanya n'abagande no kwifatanya n'abarundi akarere kose kibasiwe n'ibi abakoze ibi byaha bibasiye akarere kecu kose k'ibiyaga bigari baragahungabanya tugomba rero twebwe gufata iya mbere kugira ngo dusubirane twongeye tubane n'abandi ku buryo ako gatsiko kakoze ibyaha kazakurikiranwe konyine ntago bigomba kutugiraho ingaruka murakoze murakoze Patrick bo nkuko bikomeje nukubifata nka responsibility zacu kuko tukarushaho kuvuga tukarushaho gufatanya n'abandi mu kugaragaza ibi byaha cyane cyane kubigaragaza ngiye icyo mbona nk'umuti nka recommendation twatanga nuko abantu barushaho hari abantu baba baryamanye ubuhamya hari abantu baba bari aho ngaho bafite ibintu byababayeho muri Congo se za mbanda katingitingi n'ahandi muganira ukumva rakubwira ati ngiye ubuhamya bwanjye n'ubu kuki utajya hanze ngo ubwire isi yose ibyakubayeho ubuhamya bw'aba bantu babumenye ko iryo jwi ryawe uko utanze ubuhamya bijya ku buhamya bw'abandi benshi batanzwe donc ni contribution ikomeye cyane kugira ngo tugende tuzagere ku butabera ni a long walk to justice ni long walk ariko tuzayigeraho twese hamwe buri wese nabigira responsibility ze buri wese na niyumva ko tugomba kurwanya ikintu cyitwa umuco wo kudahana umuco wa impunity ni ibintu byabaze kuba nko mu karere kacu abantu bakora ibyaha byibasira inyoko umuntu bakidegembya ubundi ku rwego mpuzamahanga n'ibyaha biteye ubwoba n'ibyaha bikomeye cyane ariko abantu bakora ibyaha nk'ibyo bagakora amajenoside bagakora ibyaha by'intambara ugasanga baracyari mu buyobozi baracyategeka ibihugu byabo ibyo tujya tubibona mu Rwanda tubibona mu Burundi no muri Repubulika na Demokarasi ya Congo ni ibintu bikomeye cyane kubona aba bantu nk'aba bayobozi bamwe singiye kubavuga amazina aba basirikare bakomeye hari uwitwa Jean Louis Brigade twigeze kubona abasohorera amanuza amamandat a l'international bamwe bagiye banafatwa ariko si ntago twamenye amacenga yagiye bamo kugira ngo usanga abantu bararekuwe gutyo gusa nta justice ibaye ibyo ni ibintu rwose bibabaje ariko nkatwe abaktiviste abaturage basanzwe abantu bose bakunda ko ubutabera abababajwe abagizweho ingaruka le victime twicare tuvuga amateka yacu twandika amateka yacu tubwire abantu amateka yacu tuyiyandikire twandike ibitabo dukine amafilme tureke isi bimenye nibwo buryo mbona bwiza buzatuma finaruma natwe abantu babona ko dukeneye ubutabera nk'uko abaherero nabo wavuze ntibigeze baceceka abo Holocaust genocide yakorewe abajuwife ntibacecetse na n'ubu baracyabyaza abanazi n'abagize uruhare bose muri genocide yabakorewe baracyishyura ibyo byaha baracyabihanirwa nta mpamvu rero abantu bakora genocide ngo bagume bayobora ibihugu byabo nk'aho ntacyabaye bari abantu ni nk'abandi twese turi abantu
dukeneye rero ko ubutabera bw'abacu buboneka bifuko rero dukomeza kubivuga tubwire isi yose muri rusange duhaguruke tubigire ibyacu nicyo numva ngiye nashishikariza abanyarwanda urubyiruko abagizwe imfubye nibyo ngibyo ingaruka twagizweho nibyo bintu byose nibyo byaha n'izo genocide na n'ubu ziracyadukurikirana mu buzima bwacu bwa buri munsi ni ibintu bibabaje dufatane rero urunana dufatane urunana cyane cyane n'abanyekongo abanyekongo uvuze ikintu hari abanyekongo muganira ukumva rwose yanga buri kintu cyose kiri related ku munyarwanda kubera iki kubera ko barahungabanyijwe barababaye cyane ku rugero rukomeye rero ni ngombwa ko ibyo bintu tukomeza kubigira ibyacu narambiranye rero nagira ngo nsubize ijambo ya Marie Aime wenda dusoreze murakoze cyane ndagushimye Patrick ko witabiriye ubutumire bwacu wenda na Aime nawe arakomeza ashimira murakoze cyane murakoze ari urakoze cyane Patrick urakoze nanye ndagushimiye cyane kubera ibisobanuro waduhaye ndagushimira ko witabiriye ubutumire bwacu kubera ko hari koko hari de kutamenya ibyo ari byo kuri iyo mapping report cyane cyane ko yanasohotse mu ndimi z'amahanga na ndatekerezaho kugeza uyu munsi nta initiative yo kuyishyira mu Kinyarwanda umurongo ku murongo yigeze ibaho nacyo ni ikindi kibazo usibye ko n'abanyarwanda nyine hari waciye umugani ngo ushaka guhisha ikintu umunyarwanda ngo ugishyira mu gitabo warangiza ukama cya gitabo ubwo rero nyine kandi nyine udasoma ahishwa byinshi hari ibintu byinshi atamenya ndagushimira ku bisobanuro waduhaye kandi rwose n'ikindi gihe ni karibu n'ikindi gihe tuzagukenera ni karibu kuri gakondo yacu Rwanda cano nshimiye nawe wese wadukurikiye kandi nawe uzumva iki kiganiro nkubwira ngo nawe andika amateka yawe ese ufite ubuhamya ese wararenganyijwe ese warahohotewe ese abawe baziza akamama ese abaturanyi bawe wabonye bapfa none kugeza uyu munsi wabuzeho bivugira ubwicanyi bwose waba wararokotse uko byagenze kose waba wararokotse genocide yakorewe abatutsi nabwo wenda hakaba hari ibyo uvuga ibindi ukabikikira ku mpamvu runaka waba wararokokeye aha ubwicanyi bwakorewe impunzi aho wari uri hose cyangwa se waragiye mu nama mwajyanye bakitaba imana uwo uyu munsi ukaba ugihumeka nawe ubwawe ufite uburenganzira bwo kuvuga ufite uburenganzira bwo gusaba ubutabera kandi nyine iyo utanze ubuhamya uba ushyize itafari ku rukuta runini turimo kubaka tuganisha ku butabera ubushyize akandi karongo ku rwego turimo kurira rugana ku butabera kandi ruzubakwa mu gihe kirekire ariko rugomba kuzagera aho rugomba kugera nuko rero niba wisanze muri ibyo byose ukafite igitekerezo ukafite ubuhamya ndagushishikariza ko watwandikira kuri email yacu gakondo yacu 24@gmail.com nakagaruka rero turi kumwe Imana ibarinde kandi ibaho umugisha murakoze.